Abadukurikiye kuri CBN TV, uyu mwanya wahariwe abana. Uyu mwanya tugiye gufatanya n'abana bose gusoma. Njye nkaba nitwa Christine Niyitegeka Sitoni, nkaba niga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza. Nkaba ngiye kubasomera igitabo cyitwa Akaro Gahire nk'uko cyanditswe na Edisiyo Bakame. Akaro Gahire. Kera habayeho umukecuru akabana n'akuzukuru ke k'agahungu kakitwa Nkusi. Ababyeyi bako bakaba baritabye Imana. Bibaho bigera ubwo uwo mukecuru yumva ko umunsi we uri hafi, niko guhamagara ka kuzukuru ke ngo akarage. Nuko arakabwira ati: "Mwana wanjye, ndumva iminsi ndemereye, wenda ejo sinzabyuka. None nkuraze kariya karo kameze mu nkike, nikatagucira inka kazagucira umugeni." Ntibyatinze umukecuru Imana iramuhamagara. Umwuzukuru n'abamutabaye bashyira mu kirago bakururira mu gihuru. Niko kera bahambaga. Umwana nawe ibyo kurira, kwirabura no kwera birangiye, atangira kwibaza uko azamera. Uwo munsi umwe yari yicaye yigunze imbere y'inzu ye, abona inkoko y'umuturanyi ikimakima yerekeza mu nkike ishokora akaro yari yararazwe na nyirakuru. Umwana induru arayidehera ati: "Nkoko, unshokorera akaro naragahawe na mukaka ngo nikatacira inka kazancira umugeni, urandihira akaro." Inkoko imuhigi aripfunyika mu kirere, ashyira bugeri ajya gushaka imibereho. Bidateye kabiri agera ahantu h'ubunyereri bumukoza mu nyenyeri, abasha kwiramira, ariko igi ryo riramucika. Ubwo bwariba riramenetse. Induru nanone ayigira ndende ati: "Bunyerere bunyerere bunyerere, umeneye igi nararihawe na nkoko, nkoko nshokoreye akaro naragahawe na mukaka ngo nikatancira inka kazancira umugeni, urandihira igi." Bunyereri bumuha akondo agapfunyika mu kirere, akomeza inzira atazi aho yerekeza. Ageze ku mugezi akondo akarambika ku rutare, arunama ngo anywe amazi. Ataramira n'intama abona ka kondo karibarangura mu mazi karembera, umugezi ugatwaye. Induru ayiha umunwa ati: "Mugezi mugezi, untwariye akondo naragahawe na Bunyereri, Bunyereri yameneye igi narahawe na nkoko, nkoko nshokoreye akaro naragahawe na mukaka ngo nikatancira inka kazancira umugeni, urandihira akondo." Umugezi umuha amazi akomeza urugendo. Agera aho abacuzi bacurisha ibyuma amacandwe ati: "Mugakoresha amacandwe mfite amazi angana atya?" Abaha amazi bahoza ibyuma, barangije umwana ati atangira kunihira ati: "Mumariye amazi narahawe na mugezi, mugezi antwariye akondo, kondo naragahawe na Bunyereri, Bunyereri ameneye igi nararihawe na nkoko, nkoko nshokoreye akaro naragahawe na mukaka ngo nikatancira inka kazancira umugeni, murandihira amazi." Abacuzi bamuha ibyuma. Yigiye imbere ho gato abona abantu bogoshesha imikebyo n'ibikenyeri ati: "Mukogoshesha ibikenyeri mfite ibyuma bityaye bitya?" Bati: "Dutize se twogoshe turore." Abaha ibyuma barogosha. Benda kurangiza Nkusi atangira kunihira ati: "Mungimbishije ibyuma narabihawe n'abacuzi, abacuzi bankoreshereje amazi narayahawe na mugezi, mugezi antwariye akondo, kondo naragahawe na Bunyereri, Bunyereri yameneye igi narayihawe na nkoko, nkoko anshokoreye akaro naragahawe na mukaka ngo nikatancira inka kazancira umugeni, murandihira ibyuma." Abogoshi babuze uko babigira, bamuha inkoni nziza yari aho. Inkoni arayakira aragenda. Mu nzira ahura n'abantu bashoreje inka iminyafu ati: "Mugashoreza inka iminyafu mfite inkoni nziza?" Abaha inkoni barongora inka zabo, nawe abajya inyuma. Bageze mu rwuri zimwe zirarwana, mu kuzikiranura inkoni iravunika. Nkusi induru ayigira ndende ati mpamvu ni inkoni, inkoni narayihawe n'abogoshi, abogoshi bangimbishirije ibyuma, ibyuma narabihawe n'abacuzi, abacuzi bankoreshereje amazi, amazi narayahawe na Mugezi, Mugezi antwariye Akondo, Akondo naragahawe na Bunyerere, Bunyerere ameneye igi, narayahawe na Nkoko, Nkoko nshokoreye Akaro, Akaro naragahawe na Mukaka, ngo nikatancira inka kazancira umugeni, murandihira inkoni. Abashumba bamuha inka aritakuma ati ndatashye, inka nyogokuru yambwiye ndayibonye. Mu nzira asubiye iwe ahura n'abantu bagiye gukwa imbwa ati mukajya gukwa imbwa mfite inka isa itya? Arayibaha bakomeza inzira bajya gukwa, nawe abajya inyuma. Umuhango wo gukwa urangiye bagiye kubaha umugeni, Nkusi aratanguranwa ati umugeni ni uwanjye, abo bazanye bati ni uwacu. Bitangiye kuba urujijo, umukuru mu basangwa abaza nyir'inka yakowe uwo ari we. Nkusi ati aba bagabo bakoye inka nahawe n'abashumba, abashumba bamvuniye inkoni, inkoni narayihawe n'abogoshi, abogoshi bangimbishirije ibyuma, ibyuma narabihawe n'abacuzi, abacuzi bankoreshereje amazi, amazi narayahawe na Mugezi, Mugezi antwariye Akondo, Akondo naragahawe na Bunyerere, Bunyerere ameneye igi, igi narayihawe na Nkoko, Nkoko anshokoreye Akaro, Akaro naragahawe na Mukaka, ngo nikatancira inka kazancira umugeni. Abaje gukwa bemera ko inka ari iy'uwo musore koko. Anababajije icyo ubundi bari gukwa, bagira isoni zo kuvuga ko bari bazanye imbwa, bararuca bararumira. Nibwo umukuru agize ati umugeni rero ni uwa nyir'inka. Nkusi aratahira, hashize igihe bamwegurira umugore we, bamuha inka n'ibintu byinshi. Nuko asubira ku isambu ya nyirakuru, baratunga baratunganirwa. Si njye wahera hahera umugani, rya mukuru riratinda ntirihera.